abantu baratuzi nimba utarubizi ko batuzi barakuzi uwo muntu ahageze bakamuzanira ruswa kugira ngo bamureke abareka bakora ibyabo uwo muntu ati ndabyanze ntago mbyemeye nimba warigeze uhagarara imbere muri korari ukaririmba nimba warigeze ufata mikoro ukabwiriza nimba warigeze kwirirwa winjiye mu rusengero nimba warigeze kuba uyoboye itorero ikintu uri cyo mu rusengero urya barahakubonye turabashimiye mu izina rya Yesu muri iki gitondo turashimira Imana iduhaye kugeza uyu munsi yaduhaye uyu munsi kandi yawimye abandi njya nkunda kubabwira ngo uyu munsi yawuhaye abanyenzara hanyuma iwima bari bafite ibyo kurya barata barapfa uyu munsi yawimye abari bafite imiturirwa hanyuma iwusigira abatuye mu manegeka uyu munsi yawusigiye abantu badakira akazi iwima bakoraga kandi bakorera menshi uyu munsi yawimye abantu bari muri iyi si kandi bayirimo hanyuma Imana iwusigira abantu bisabira gupfa bishatse kuvuga ngo kuba umuntu ahumeka ni iby'igiciro kuko Imana ntago irobanura abantu ku butoni rero nubona ubyutse ukabona uriho ujye uha Imana icyubahiro kandi ubiyishimire kuko burya iyo uhumeka hari ibintu byinshi ushobora kubona iyo umuntu ahumeka ntakwihebe waba uhumeye kuri umushomeri ujye umenya ngo birashoboka ko nabona akazi waba uhumeye kuri umunyabyaha birashoboka ko wakihanugakira upfa kuba ugihumeka naho waba uhumeka Imana ikureba nabi birashoboka yuko yakureba neza kandi uramutse ubaye uhumeka uri mu bibazo birashoboka ko wabivamo ntukicireho iteka ugihumeka ntukicireho iteka ujye umenya ko ugihumeka Imana ifite byinshi ishobora kugukorera niyo mpamvu kuba uhumeka rero ujye ubishimira Imana kandi nubona umuntu agiye wowe usigaye nabyo ujye ubitekerezaho hanyuma uyu mwanya ndifuza kukubwira ngo nimwitandukanye n'inkozi z'ibibi tugiye kureba mu migani ibice bine umurongo wa 11 ntukajya mu nzira y'inkozi z'ibibi kandi ntukagendere mu migenzereze y'abantu babi ujye uyitaza ntukayinyuremo uyiteshuke uce mu yindi nzira ababi ntibasinzira keretse bakoze ibibi kandi ntibatora agatotsi batagize uwo bahitana kuko barya umutsima wo gukiranirwa kandi bakanywa vino y'urugomo ariko inzira y'umukiranutsi ni nk'umuseke utambitse ugakomeza gukura ukageza ku manywa y'ihangu inzira y'abanyabyaha ni nk'umwijima ntibazi icyo basitaraho Imana itugire neza intego y'ijambo nashakaga kubabwira ngo mujye mwitandukanya nimba uri umukirisitu hari umugani baca mu Kinyarwanda uvuga ngo ihene mbi ntiwayizirikaho inziziri ntago bishoboka hari n'umuntu wavuze ngo nyereka umuntu mugendana ndahitamenya uri we wowe iteka usanga iyo umuntu ari umusinzi abishuti y'abasinzi yaba ari umuntu w'umusambanyi ukabona abantu basambana nibo bakundana yaba ari umuntu ugira umunwa muremure ukabona akundana n'abawugira yaba ari umuntu ugira amoko ugasanga akundana n'abantu bayagira muri make iyo witegereje usanga abantu baba bavangavanze sinkubwiye ngo nibarwara ntuzabarwaze nta nubwo nkubwiye ngo nibapfa ntuzajye mu kiriyo sinkubwiye ngo nasonza ntuzamugaburire sinakubwiye ngo muzareke gusangira ariko ibikorwa byabo ntago ugomba kwivangana nabo birababaje muri iki gihe umunyabyaha abantu b'abanyabyaha cyangwa badakijijwe ububona bakunda kwigendanira n'abantu babo badakijijwe kuko ari bo bahura muri byinshi ariko ari jye witegereza umuntu ngo ni umukirisi tarasenga ugasanga yifite inshuti z'abapagani nta muzimuri yabamo ukibaza uwo mupagani uwo mukirisi uhuza n'abapagani cyane burya iyo umukristo ubona ari guhuza n'abapagani mu madiru menshi ujye umenya ngo harimo akabazo burya hari urwego ubutarageramo kuba yaba ashaka gupanga ikintu akavuga ati reka nitabaze murokore iyi diru ari buyimfashemo kandi ari y'amanyanga ujye umenya ngo nawe uri nkawe hanyuma iri jambo riravuze ngo
ntukanyure mu nzira y'inkozi z'ibibi ngo uje uyigendera kure uyitaze ngo abantu babi ntibajye basinzira ngo kereke iyo bamaze kugira uwo bahitana ngo uje ubagendera kure urikumva ijambo ry'Imana rikavuga ngo kandi ngo umukiranutse umukiranutse ameze ubundi umukiranutse ameze nk'inyenyeri kandi ngo hanagendera hose ni mu mucyo ngo ari ku inzira z'umunyabyaha ngo ni umwijima wicura burindi ngo niyo ari kugenda ngo ntamenye ikintu asitaraho mbese muri make akabakaba kumanywa ngiyewe ndifuza ko umuntu nimba ari umukirisitu yitandukanye n'amanyanga yose birababaje kuba waba uri umukirisitu ufite akazi ukora hanyuma wende kambanze mbaho urugero hari umuntu nzi yakoraga akazi runaka ntashatse gusobanura twarasenganye abantu bakajya bamuha ruswa akabyanga uwo yasimbuye rero yaraziryaga ruswa yari yarabaye n'umukiri hanyuma uwo nguwo bamusimbuza uwo mukirisitu ahageze rero naniranwa kumvikana n'abapagani njyewe ntinyumuroko rukorana n'abapagani ukabona ni umurokora akora hano ariko babantu babanyamitwe bamwe batanga batanga kazi ku kimenyane babandi batanga za ruswa mu bintu runaka ukabona baje kumureba ukabona barakomunikana ukabona bafitanye gahunda burya mitangutinya mitamvuga ko hari aho utaragera uwo muntu ahageze bakamuzanira ruswa kugira ngo bamureke abareka bakora ibyabo uwo muntu ati ndabyanze ntago mbyemeye bahise bapanga kumwica bapanze kumwica barayamutangira amafaranga ariko haleluya mwijuru hari imana umva muroko ni wifatanya n'ingegera hanyuma bikaba ngombwa ko zangegera zivumburwa uzafunganwa nabo nibi nabo ngombwa baba barasane mwese kuko mwese muri amabandi komeza wifatane nabo nimufatanye reka nkubwire nufatanya n'abajura ubwo bazatahurwa ko ari abajuru ntibazakurobanuramo ngo uri umurokore kuko mwafatikanyije mwese bazabatambikana nk'abajuru birababaje kubona umurokore yambaye ipingu n'umujura yambaye ipingu irafatira agatsindwa n'Imana n'imbi umujura we nta umureba kuko asanzwe yibe ariko uwo murokore wambaye ipingu kubera kwiba biba biteye isoni kandi biteye n'agahinda birababaje birababaje kuba baza gusaka bakareba forode bagasanga n'abarokore mwicaranye forode birababaje kuba bajya gusaka abantu bafite ibyangombwa by'ibihimbano bagasanga nawe murokore ufite ibyangombwa by'ibihimbano birababaje kuba polisi yaza gusaka urumogi igasanga wacumbikiye abantu bafite urumogi birababaje kuba baza kureba abantu b'abanyabyaha bagasanga nawe mukirisitu urimo birababaje burya iyo bona murokore yafatiwe mwikosa irya ryo ryose ububona bigayitse kubera iki ijambo ry'Imana riravuga ngo turi umunyu w'isi ni umunyu w'isi ntago rivuga ko turi isukari y'isi kandi ijambo ry'Imana rikavuga ngo turi umucyo turi urumuri turi itabaza ngo mbese itabaza rishobora gucana hanyuma kwikiriza intonga ese itara ryatse ushobora kuryubikira rwa rumuri ntirugaragare itari yo ricanye riba rikeneye kumurika nta muntu ujye uritwikira kandi burya nubwo ushobora kwibeshya ngo abantu ntibakuzi burya barakuzi abantu baratuzi nimba utari ubizi ko batuzi barakuzi nimba warigeze uhagarara imbere muri korari ukaririmba nimba warigeze ufata mikoro ukabwiriza nimba warigeze kwirirwa winjiye mu rusengero nimba warigeze kuba uyoboye itorero ikintu uri cyo mu rusengero urya barahakubonye bakubonye ufite bibiliya barakubonye muri karitsiye barakubonye mu rusengero buryo bamaze kukubona rero bakakubona no mu manyanga bagutesha agaciro niyo usenga bakayitesha agaciro naho usengera bakahatesha agaciro n'umuyobozi ukuyoboye bakamutesha agaciro hanyuma mbifurije kwitandukanya birababaje ukuntu abanyabyaha n'abapagani batajya mu rusengero batinya batinya iby'abarokore akumva iby'abarokore akumva arabitinye akumva nta nicyo bapanga ariko ugasanga abarokore batinyutse iby'abapagani ni nayo mpamvu uzabona abapagani barahinduye abarokore ariko abarokore ntibari guhindura abapagani umuntu ashobora kugutereta ati ngwino twijyanira ahantu njye kukugurira fanta akakujyana mu kabari ariko ukaba nawe utamwereka aho ujya usohokera mu rusengero ngo umujyaneyo
birashoboka bajya babarusha imbaraga akakubwira ati tujyane muri stade shambyewe faniye merekeza uri inshuti yanjye ukicarana nawe muri stade ariko ukabutara mutumira mu giterane ngo kwemerere n'umunsi warimo ko babakururira mu mipira bakabakururira mu bumbari bakabakururira ku mucanga bakabakururira mu mabuwate bakabakururira mu byaha bakabakurura bakabakurura abapagani kuki mwebwe mutajya mu bakurura ni ikikwereka ko babarusha imbaraga imbaraga z'Imana muri mwebwe ni nkeya ariko izasha satani muri bo ni nyinshi ni nayo mpamvu bagohindura ati ibyo bifata byawe wirirwa nkwa bizabyimbisha inda yawe hanyuma karengo kanwe inzoga ariko we ntiwamuhafata ngo akwemerere birababashe birababashe mureke mbabwire birababashe uziko umuntu ahagarara akamamaza skoro umuntu akamamaza inzoga abikuye ku mutima akongera akayamamaza umuntu akamamaza pridasi prisi ati ni nziza rwose nimukagenderaho mujye mugafata umuntu akavuga ati turashaka uburenganzira bwacu nk'abatinganyi muturekere uburenganzira bwacu bakabivuga umva abantu bakamamaza umuntu akajya kuri kamera ati nge ndindaya gafata mikoro ndindaya ushatse wese aze muhe yambabona ariko ugasanga twebwe guhamya icyo turi cyo byaratunaniye tukagira isoni abarokore ngo twambara ibigera ku birenge ntibigera ntibijyanye n'igihe ariko indaya zazindi zicara kuri kamera n'amasuvi akagaragara ntagira isoni zo kwamamaza shitani mureke mbabwire barako nimushaka muze twisubireho Imana ibuza abantu bahagarara mu cyuho ngo bavuge ko ijambo ry'Imana ari ryiza ngo bavuge ko ari rizima nibashaka bari pfire nibashaka bari fungirwe nibashaka bari tukirwe hari kureba abakozi ba satana aho bige aho bageze wigeze ubana bacogora se ubuse umuntu ntahagarara kuri kamera ati ngiyewe ndi umukobwa kandi ari umugabo kuki bitamutera isoni se n'uburenganzira bwe Kuki se twebwe tudahamye ibya Kristo? Kuki tudahamye ibya Kristo? Nukwirwa muri kamera mu matiko mu magambo mu bujajwa mu busutwa gusa dusenya ubwami bw'Imana, dusenya ibyo twubatse, dutesha Imana agaciro ariko abakozi ba Satani bageze kureba mwamamaza. Birababaje biteye agahinda. Umuntu anywa inzoga agasinda akagenda yisararanga mu muhanda akumva ni fieri yaryo yabyo. Ariko murokore nashobora kubigendera kubera iki nako gakiza mwibwira ko mufite agapimye karapimye n'udukoroboye n'ubuntu bw'umufunga abantu bicaranye kuba murokore bitera umuntu isoni uzi ko umuntu agira isoni zo gutwara bibiliya mu muhanda kuko ntambaraga arashyitse ariko umusinzi atwara medicine yaramba akagendagwa ari umuntu w'umugabo afite ubwandu kandi nagira ikibazo birababaje baroko birababaje biteye n'agahinda Eh? Umuntu aricara rwose akavuga ati ngiyewe nimwakire na nimero zanjye ngenzi gufata neza abagabo nkabakorera ibyo bashaka byose akabivuga kuki Imana yacu tuyihishe se mwabonye iteye isoni kuki agakiza tutakamamaza twanaza kuvuga tukaza kwirirwa tuvuga ubusa kuri kamera birababaje ntabwo turi kugaragaza abo turi bo ese mureke mbabaze nimba umuntu afata igisasu akakira turikiriza akavuga ngo arimo kurwana jihad akemera gapfa umuryango w'ukamubura ni gute barokore bakirisitu mumeze muti ubutumwa bukize abantu murabupfuritse ijambo rivuga ngo nimubwire abantu ibyororotse umutima mwese n'iryo mufite yesa agira neza none se reka mbabaze mwirirwa mwigisha abantu ngo yesa agira neza byonyene mwabonye abantu babura ineza ya Yesu ntabwo abantu babuze ineza ya Yesu Abantu bananiwe kumwegera ariko abamwegereye neza Yesu barayibonye kuki se mutabwira abantu ko niba batava mu byaha byabo bazarimbuka muze tubasengere indwara zirakira hari uwo nasengeye amaze imyaka 30 ahita akora ubukwe hari uwo nasengeye amaze imyaka 25 ahita abyara hari uwo nasengeye bamwirukanye ku kazi ahita ibyo se nibiki ibyo nibiki bamwirukanye ku kazi amafaranga se nitike ntabwo amafaranga arita ikizatujyana mu ijuru kuyatunga no gukora akazi na no kubyara abahungu n'abakobwa ntabwo ariyo tukizatwinjiza mu bwami bwo mu ijuru nimubwira abanyabyaha ko nibatiha n'ibyaha byabo bazapfa uti mbivuge bandebe nabi nimbivuga se bazongera kunyohereza kuri mobile money birababaje nimuze duhamye icyo turi cyo
kubera iki siri kudukurura kuki ubukristo buri gukendera kuki ishusho y'agakiza iri gusibanganya kuki ibikorwa bya satani biri kwamamara Satani ari kwiyamamaza mu ndirimbo hari kwiyamamaza mu mafilime hari kwiyamamaza mu mikino hari kwiyamamaza ku bakobwa bari hanze aha hari kwiyamamaza ku mbuga nkoranyambaga ari gukora akazi kandi bien iyo ubona ukuntu abakozi ba satani bakora ko biri kose iyo bageze ikuzimo babahama abamanyenyeri ariko abakozi b'Imana ubwami bw'Imana buri kwibagirana mu bantu ubwere bw'Imana buri guta gaciro Imana ya Isiraheli irimo kwamburwa gaciro abantu ntago bari kwamamaza ubwami bari kwamamaza indambi zabo murimo kwamamaza muri kwamamaza za mobile romane zanyu muri kwamamaza ibikorwa ngo mukora ngo musengera abantu kagira ngo numurage sogo kuri wabo yaguhaye ngo bapfuye barazuka ngo barwayi barakiruka kagira ngo nibyo avuye kwiga muri Amerika uje kugaruza ya watanze homine rivale muri gucuruza impano z'Imana wagira ngo mwaziranguye mu Bushinwa birababaje Isiri kudutwara ariko twebwe ntituri gutwara bisi ngo tubazane mu rusengero. Usanga umusore w'umupagani utarasenga kuva yabaho ajye gufata umukobwa wo mu rusengero akamusohokana. Biriya ni umwanda biteye agahinda. Ugasanga umuntu w'umugabo utazaho inzira y'urusengero iri ari gutwara umugore w'umurokore wabanye n'Imana wavuganye n'Imana wasenzirindwi agasenga ine agasenga itatu akamujyana akamugira itorosho ye yebaba we ibintu ndi kubona biteye agahinda muze dusenge dutake tuboroge turirira Imana ibi bintu bihinduke kandi mureke mbabwire ni tutayihamya se duhumeka tuzayihamya twapfuye muratinya abantu ngo wanga kumenera igihugu amaraso kayamenera imbwa zikayari gato ariko wameneye igihugu amaraso na n'ubu ngubu buri mwaka baramwibuka nutaya ngo gufungwa abari muri gereza bose se bazize ubutumwa ugize amahirwe ugize imana bagufunga uzira ubutumwa bwiza wahorwa ubutumwa nudahorwa ubutumwa uzanazira n'izindi dosiye kandi y'ibyo utakoze ubundi se nibande bafunzwe kuko bazize ubutumwa bakoze ubutumwa nibande mwabonye Mani dutabare mureka dusenge nyamara nubwo turi guseka ibintu birakomeye muze dusenge buri wese narire mu ruhande rwe buri wese naborogera imana mu ruhande rwe ngiye gusenga ca bugufi imbere y'Imana wibuka aho wavuye ukagwa bwira imana uti ndi kwivanga bwira aba imana uti nge ndi kwivanga iyo bateye inzenya bavuga iby'iwabo ariko ngiye kuvuga ibyacu bikananira Uricara huri na bagenzi bawe bakakuganza ibiparu ninzenya by'abazimu n'abadayimoni ariko we ntugaragaza imana wamenye bakavuga ibigambo uri umurokoro karindo hava nta jambo vuze birababaje ukicara hagati mu bagabo kandi uri umugabo w'umurokore bakavuga ibigambo n'utugambo ariko kahavuta vuze ijambo imana yawe ntiyamamare mana ya Isaka na Yakobo mana y'imbabazi n'imbaraga imana ifite gukiza mu biganza byayo Imana yambaye icyubahiro no gukomera, Imana ifite umutima w'imbabazi, Imana ifite imbaraga zitarondoreka, ngucire bugufi kandi ndakubashye, ijambo ryawe ryo kwitandukanya n'ibibi kandi tukamamaza ishimwe rya duhamagaye, ndasenze ngo nirigere kure, umuntu ryumva ce bugufi, neza ya wibagereho mu izina rya Yesu. Teza imbere umurimo wawe agura umurimo wawe shyigikira abakozi byutsa baguye abasinziriye bakangure tanga imbaraga ku batazifite komeza udushyigikire mwami umuntu wese wumvira ijambo rimuhindure mu izina rya Yesu Kristo amen mbifurije amahirwe masa yo guha imana agaciro kandi mbifurije amahirwe yo guhindura isi aho kugira ngo bahindure imana nibaho umugisha